Hari ujya ubinyereka nyuma none se mu bundi abandi amakuru abana bameze bate? Abana bameze Ku neza. kazi biragenda? Biragenda ntasha. Neseri bimeze bite? Makuru yawe ni meza? Ca nta kibazo, ni meza tumeze neza. Yego, abana se? Nabo bameze neza, nta kibazo. Uba witurije, nta n'ikintu uba ushaka kumbwira. Shabuze ukuntu cyagiye natashye mbabaye, natashye mbabaye. None se amakuru y'iminsi kutari kumbwira? Sha nyuma y'urumva mbese hari igihe kigera ibintu umuntu bikamurenga akabura n'ibyo. Shayiri, ntukajya ugira agahinda. Irene, mbabara nanjye udatuma ndira, kandi urabizi ko ngukunda. Mpora nguhangayikiye amanywa n'ijoro, shamba nguhangayikiye ni ukuri. Sha numva nabuze ibyo kuvuga. Ihangane Irene, ihangane sheri, ihangane, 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 bizashira, bizashira. Mbese bimeze bite? Ngombwira bazi bimeze bite? Sha nyuma y'urumva numva biba byanshaje pe, nabuze icyo mvuga. Sha umugore mwiza nkawe koko witonze w'imfura nkawe Irene, kuko ubona ubabaye birambabaza, birambabaza, mpora nguhangayikiye ni ukuri. Irene, humura, mbwira byagenze gute se kandi? Irene, komera, komera, hejuru hari Imana, komera. Subiza ko hejuru hari Imana se? Ariko sinabona ikintu mubwira, biba byanshaje, nabuze uko mbigenza. Irene, mbabarira, none ko nanjye uri butume ndira biragenda ute? Ihangane, mbabarira, tuzi umbwire, wambwira ko aricyo cyanzanye hano. Tuzi umbwire chérie wanjye, mbwira Irene, ngaho basi mbabarira, mbabarira chérie, ihangane, ihangane basi. Abiwe. Mwana, Irene, njyewe njya nibaza, mwana, sinzi se chérie wariye ufite amarira menshi. Ariko indumbara yagiye kuzana intebe yo kwicaraho yabuze iki? Ahubwo se? Aka kabari kano kositimu mukobwa ni muzima. Shano abantu bagira serivisi zitari nziza ahantu wazanye na ko wambwiye ko ugiye kunzana ahantu heza. Kereri! Kereri we gahumba, ubu se ari gutunarira heza? Ariko ubundi reka ngwere. Oya, ndacu ngwino nkubere ibyicaro. Ngwino, oh, Iyo nturi ntebe, kumva? iyo iriya Oh, ntebe nyine yose. Ubundi niyo ndebe, ubundi reka nakubwira. Ntabwo ari ngombwa. Uri mwiza pe, uri mwiza pe, umutwe dutoke. Aha ni njye watomboye, ahubwo se yaba amafaranga wawe? Amafaranga rero, ndubwira ikibazo mbite, ariko wari uzi ko njyewe ubwanje mbitanye buriya guriya muhanda guri kuja i Rusizi, uriya ni urwanje. Oya se. Uriya ndacomburana. Utangiye kunzanira mitoma mu gihe cyanyu. Oya da. Ndashaka amafaranga. Ruriya ruganda, ubundi igituma nkunda kano kantu, rwa ruganda rwa Bralirwa mfitemo imigabane 6. Oya se. Niyo mpamvu rero ndacumburana amafaranga rero. Ariko ubundi wari wambwiye ngo akagozi naganje. Kamufashishire. Uretse akagozi ukajya ukagamara. Se amafaranga niyo wari uri kumbwira ntari bumare? Gufashe gano. Aga nubwo turagishuraho zino nzoga zuri kugomera. Ngewe se wigeze ubonamo inzoga shingiye? Ajya bintu babyitega ngo iki? Ibyo uri kugomera. Ndetse aya mafaranga ngewe ubundi ibintu nagusabye uri kubona biri kuvamo. Ariko se ajya nyoko yitwa nde? Se mama, ni ngombwa hano wowe zana amafaranga nywere ku bintu. None ago uri kunywera ko utumije inkoko? Ase chéri, si Iriya nkoko urayishura iki? Ntabwo, umva, wowe ntukajya ugira ikibazo. Ariko wowe jya umuhereza amafaranga. Umva, ngiye, we si ubizi ko ndi umuntu wawe se? Ariko nanjye nizere ko uyu munsi turagira. Ibyo bintu ntabwo twabiganiriyeho koko. Ariko twaje hano umbwiye ko uyu munsi utongera kugira kwa kundi ngo ni mu kanya, ni mu kanya, ngayoberwa aho unyererereye, ukambwira ngo ugiye kwituma, ngashaka niwe watoze mu musarani bikanyobera. Chéri. Ha? Uyu munsi, mva mbwire, nakubwiye hari ibintu tumvishe. Uyu munsi ni njye nawe, si ubizi? Ah, ni uri Ariko kumva, eh. oya, kanze mbanze nkubwire, ibintu byo kumbwira ngo kugira ku buriri, ibiki n'ibiki, ubundi ko ndi uwawe, kuki uba wirukanse? Unzubisha ku mafaranga Oya. Oya, oya, uretse none, uretse nkubwire, none wovuga ngo igihe nahereye ndi kuguhereza amafaranga, maze kuguha angahe? Maze Si 800? Ibihumbi se? Reba ibi bisuku, reba aga mapandaro, reba ibishakoshi, ibyo byose si mu mitsi yanje? Novuga ndi kuruhira iki? Nka rero nkubwire, Oya. Yego. Oya, mba nkubwire, uri mwiza pe. Ubwo bwiza bwawe bw'abandi biba bari bandawe uraguhombanya. Ntawe she, ko se nakubwiye ko nta muntu ushobora kunkoraho, ari wowe wanjye, uri kumva? Ndaje. Ibintu wikwirukansa ibintu erega, mbanze nanakure. Se ushaka ko, Ushaka ko bazapfungira igisaza cyanjye? Oya, ndawe uzagufunga. Njyewe Uzamfunga. Umva mbwire, ahubwo se kanze njye gusoba, turavugana kanze. Oh. Injira. Ndagize karibu. Amakuru ni meza wowe? Ni meza. Mwari muri aho se? Twari turi aho. Ariko ntabwo nabamenye. Nitwa Teta. Byiza cyane. Urafata iki se ngo twakire? Sha, nta kintu ushaka nyine, nihutaga. Wihutaga? Okay, none? Nashakaga Alex, namuhamagaye phone ye numva nini. Alex wowe ushakaga? Yego. Papa Sani se mufitanye izihe gahunda ku buryo uza kumushakira hano mu rugo? Sha, hari gahunda nyinshi tugirana nyine, nuko namuhamagaye phone ye kumva ntiriwe. Gahunda se musigiranira? Mu kazi, ahantu henshi nyine duhurira gutyo. Murakorana se? Nyinshi ubwo izo gahunda mugirana zituma utamutegereza igihe arazira mu kazi ukaza kumuranga kuko yiryamiye, ni gahunda zimeze gute? Ariko se nakubwiye ngo namuhamagaye yanze kunyitaba, telefone ye ntiriwe. Okay. Ntawe uhari rero. Wamundebeye se niba njyanye iwasi? Mwese njye gukangura umugabo wanjye yiryamiye? Oya, mubwire ko umushaka byihutirwa, hari ibintu mushakira byihuta pe. Ikibazo rero araryamye kandi arananiwe bishoboka. Ahubwo wowe niba mukorana ni byiza, umutegereze igihe arazira mu kazi. Izo gahunda mugirana muraza kubonana nagera mu kazi. Sawa, kandi n'igenderwa ndi bumuhamagare. Sawa. Sawa. Buriya si za ndaya yisibiye yambwiye yirirwa yirirwamo, ukuntu afite igisuku cyiza, ukuntu ari cyiza, ngo aje kureba papa Sani. Umva, ariko ubu nanjye mpuza kuko ndi ikigoryi, nditonda ngakabya. Uretse nanjye niyiteho njye mu bagabo abibone, kuko nawe ndi kubona inda yirirwaho amafaranga. Ndi kubona igisuko kingana kuriya, telefone nziza kurangiye nirirwa kare karakarangwa bishoboka. Chéri wanjye, humura, hejuru hari Imana, hari Imana. Erin, ndagukunda kandi urabizi, ntabwo ngewe nifuza kujya mubona buri gihe ubabaye kuko birambabaza cyane. Icyo kuvuga pe. Ihangane chéri wanjye, mwarabona n'agatambaro kari. Hano hazira ko habaye gutya aho bagiye ko nabo bimukiraga kure. Agasitana banyura. Karibu. Katari, karibu, bite? Mwiriwe, mwaramutse. Mwaramutse. Mabusha niho mwimukiye kari kure. Nta bintu byawe. Uno mwari munari inshuti na kera. Muracyari inshuti? Ahubwo wowe buriya uhora mu tugambo twinshi. Mabusha, hari urugendo runini pe. Wari uri hese? Reba ya telefone rwose yambaye, nahamagaye ngahamagara nimero zanyu zose zigasimbuka, ariko ino bari barahambwiye hano boss cyagihe tuyubakishaga ino nzu, ino nari mbazi neza. None se wari wahabuze gute kandi wari uhazi? Ino nyine reba boss cyagiye muri za misi zashize, n'ubundi nabonaga ari mumeze nyine, nawe urabyumva, umeze nyine mbita mbona agira mbita ngekeza ko mwagiye hano, ariko nabahamagaye izo nimero zandi zawe zo wambaye na izi dukore ka arizo. Nese sizo nyine, sizo zirimo nese? Nyine reba kundi ubigenze, geze nk'akano gace n'akazi mbamaze mbamagara umunyonzi, ndavuga ati munyonzi wanjye zaho imbere, ambaza ngo hehe, mburiza cyo namubwira, ndaza n'amaguru imihanda yo reba rero cyandenze, nawe uko ubibona. Mwiriwe nawe. Mwiriwe neza. Noneho rero mabuja, ariko bose sha ntabwo byoroshe pe, ntabwo byoroshe. Ibiki se kandi byagenze bite? Bindara ukuntu mbonaga rwose sha, ukuntu mbirebaga nkabona sha birakomeye n'ubu. Hato ugiye hariya, turacyari kuganira n'umuntu, uragaruka mu kanya. Ngende kamo kanya se? Turavugana, turaza. Ariko mabuja, washakaga kubwira. Kadogo, genda, turaza kuvugana. Ushaka kumbwira iki se? Kazi cyo kureba. Turabivugana mu kanya. Genda. Kaze ndaje. Ndaguhamagara uretse igihe. Nta kibazo. Shaburi umufite nta n'irungu disi, mbonye ari umwana mwiza. Ni kuriya yimereye mbese. Ni umwana mwiza. Uravuga utuntu twinshi. Ese yari amakuru y'iminsi bimeze bite? Nyine nk'uko ubizi nyine, wowe urabizi ko cyagiye waze kubimbaza nyine, nta ni gutyo tu, nta ni gutyo Ndabizi niko biri. Irina, agahinda kawe ndi kukabona kandi sinifuza kukubona ubabaye. Uzi ko cyagihe natekereje ngo umureke uriya mugabo wawe, umureke wigire gushaka inzu, ariko naje kubitekereza, iki kigabo ni igikire, reba imitungo gifite, ubu si ubwo wagenda gutyo gusa? Natekereje mbona ntabwo wapfa kugenda gutyo gusa. Ese mama, niba buriya urabona kimwe ko biba byanashaje, uramba nabuze icyo mvuga mahiro, mu rugo habamo ibintu byinshi, gusa nyine sinzi, nanjye biba byandenze, mba nabuze icyo kuvuga. Njyewe nabonye utapfa kugenda. Reba iyi nzu yakubakiye, reba ya yindi, reba imodoka, ubwo se urumva wapfa gusohoka mu nzu ukagenda gusa? Njyewe ndi kumva utapfa kugenda. Eri, ndagukunda urabizi.